bazemera ari uko babonye ariko icyami Imana ikadufasha ibemere babonye kuko ibigiye kuba imbere yacu biteye agahinda ubwo ni ibiki se bya birwara by'ibyorezo ntabwo byari yateye abantu ubwoba Nadeya, Shadote, Uiteka, Ayavuga Magambati, Umana Munu, Neramuburi, Aranida, Nanja Kuruwa Musi, Mubitari Livyatinaka, Latinaka Yajeo, Zamuchina Kumujimba. Uyu ni umwe mu bavuga butumwa uvuga ko nta dini cyangwa itorero abarizwamo ngahubwe kimunaje inshinga ari ukuvuga ijambo ry'Imana ndetse no kubwiza abantu bakaba bakwihana ibyaha byabo aho akorera ivuga butumwa rye mu muhanda mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo ese impamvu zo gukorera ivuga butumwa ryaba ririhe kuri we ugasanga muri gereza bapakiye nk'abantu barenga igihumbi cyangwa ibihumbi cumi bazira bagenzi babo babeshyera kugira ngo bakuje baronge mitungo yabo mele dateleka mbabwire kuva kuva icyenda na kane nakomeje kubabwira umwana w'umuntu yakagombye guhindura ingamba tukaba beza tugakundana tugakundana tukaba bamwe nubwo kuvugana nawe bitoroshye ariko yaduhaye akanya aratuganiriza mu ijwi rya gira ati oya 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 bese kwara bari mu kutubwira ngo buriya muhanuzi bwawe ngo ntibabwemera ngo ntibabwemera bazemerwa nuko ibyo mvuga byasohoye kandi se ni ikihe kintu kitarasohora batarabona n'amaso yabo babonye ibirwara by'ibyorezo babonye imitingito babonye intambara z'icyenda na kane zarabasize ntabwo nari nazi hano sine ntagakijijwe ariko uwakagombye buri icyenda na kane ngiye ukuntu nabibonaga nari hariya mu mujyi wa Kigali naravugaga nti nituramuka tubonye inko dukiri inkota nahari abantu bazaba nk'abamarayika ariko umwana w'umuntu w'iyi minsi ya none yarushijeho kuba mubi cyane yarushijeho kuba mubi cyane yabayeho mubi cyane kuva icyenda na kane kugeza n'uyu munsi wa none babane bitwa ngo turasenga ndakubwiza ukuri kuko bibiliya iravuga ngo munshimishe iminwa ariko imitima yanyu ikamba kure ahandi handitse havuga ngo musengere ubusa kuko amagambo mwigisha ari amategeko y'abana b'abantu mbese uyu munsi wa none urebye abanyamadini b'iyi minsi ya none ntibamwishakiye ndamu binjiye muri politike bari abanyepolitike aho kugeza abantu kuri kirisito bakwita pasiteri yitwa Karangwa Juvenali usengera muri itorero sengera mu itorero ryo kwa Yesu kwa Yesu niwo nsengera nakubwiye ngo njyewe nta dini ngira idini ngira ni kwa Yesu kwa Yesu ni ukuvuga ngo Yesu niwe nterane nawe nta wundi kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo munsanye mu masinagogi niwe nta dini ngira masinagogi nkubwira ahakorerwamo ibizira bamwe mu baturage baramusekera abandi bakamuhema mu gihe abandi bamutegera amatwi bagashimangira ko ibyo avuga byaba ari ukuri uko nyine kubibona ushobora nawe uri kubibona ntabwo wemera ibyo hanura shewane nubwa mbere mbonye n'umupasiteri kabisa nkururebye wayishakira ahandi tetuje twumva arimo kumoka nk'umufite ikibazo ibyo avuga tuzabibazwa ntawe uzavuga ko atumvise mu modoka aho tugenda radiyo ziravuga aba mu masoko aho tugenda usanga bahari bakavuga ngo Imana ariko twayitaye kubera ibihe tugezemo bya nyuma ubuhanuzi dufite ni utwereka ngo tugeze he tugeze mu cyiciro mu byahanuwe umwe Pawulo yavugaga ubwo we bazavuga ngo ntimuzumve ngo ahangaha ngo niho Yesu ari ahantu hose tugendana n'Imana uwe bavuga ngo ni umusazi
bazava ngo niko byahoze ni babasaze ntaga bibabandi ntago ku mu pasiteri bisaba kuba wambaye neza nta nubwo bisaba kuba uri mu rusengero imana buri igituma abantu hari hose yakubwirizwa ubwo igisabwa wowe no kubyumva ukanabyizera ivuga butumwa nkiri cyangwa saba bavuga butumwa ntago bakunze kuvugwaho rumwe n'abaturage dore ko tariki 23 z'ukwa mbere 2023 aribwo umwe mu bavuga butumwa yari ku rukiko agashimangira ko bamorike Duhari adashobora kujyanwa mageragere ngo kubera yuko byari byavuzwe n'imvugo y'Imana Imana si umuntu ngo ibeshe si n'umwana w'umuntu ngo yicuze yavuze no kubikoreza bamorike nadafu rukiko ni rutamureko rukategeka yuko ajya gufungirwa mageragere ndiye nzamuye ibiganza byanjye nk'umuhanuzi w'Imana nagiye kanyarira mu mazi kizabora Imana yavuganye nanjye kigiye kugura bampora iki ikibazo kitwa ngo arakurikiranwe ngarafunzwe wapi cyakoza gufusubikirwaho arasubikira ariko waruvuze ngo uragenda ufatanye na Sarongo oya ntabwo ari Sarongo nahita njya gucuruza akabari n'amacumbi yindaya None se amacumbi ntabwo bahasabwa ibyangombwa. Urengeje imyaka 18 yose abayemere kujya mu icumbi. Nyuma yaho avugiye aya magambo ku rukiko, byaje kurangira bamporiki akatiwe imyaka 5 ndetse nihazabuye amafaranga miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibyaje guca igikuba ku mbuga nkoranyambaga so kumusekera bivayo. Ndetse banashimangira ko bavuga butumwa baba bitaka ibigwi. Ahanini babagamije kwishakira indonyi. Ibi nibyo byatumye tuvugana n'umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Sylvestre Twaje Amahoro atangira tubwira ko mu busanzwe rivuga butumwa ritemewe abantu babwiriza mu muhanda ntago biba byemewe urusengero rugiraho rukorera hayazwi akaba bajyaho bakabwiriza abantu ariko kutangira abantu mu muhanda ukaba wabashyira ahantu ukababwiriza ibyo ntago byemewe urusengero rugira uburyo rukoramo ari abapasiteri bagira uburyo bakoramo ndetse ngira ngo twakwifashisha na RGB uburyo itangamo ibyangombwa byo kugira ngo insengero uko zahagombye kuba ziteye Aha niho yaboneho gutangaza ko buri muntu wese yakagombye gushaka itorero cyangwa idini asengeramo aho kugira ngo bategere amatwi aba bavuga butumwa bo mu muhanda ngo kuko ari niho bagamije no kurangaza rubanda mu mirimo bakabaye bakora ibateza imbere BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi Na abaturage bakurisuka mu mujyi wa Musanze bavuga ko bakora akazi kabo mu bwitangi ndetse no mu mvune zikomeye ariko ngo bagahembwa bigoye cyane babanje gutegereza amezi n'amezi dore ko ngo kuri ubu bamaze amezi abiri badahembwa kandi bakora buri munsi muri rusange ikibazo dufite dushinzwe isuku y'umujyi wa Musanze ariko ikibazo cya mbere dufite ni iki duhembwa dukerewe muri uko gukererwa habwiye tumaze amezi abiri cyangwa se amezi atatu tutarahembwa noneho bikatubera ikibazo kandi bigaragara ko dukorera umujyi ukize umujyi wa kabiri mu rwego rw'igihugu kubu ngubu dushitumaza meza abiri tudahembwa imbogamizi dufite twebwe no gukora ntiduhembwe ahanini kandi iyo iyo tuzi nko kubacuruza hano mu karere ka Musanze afite ngo mudutwari imyanda twarishuye twageza twabaza umukoresha atubwira ngo nta mafaranga akarere ngo mu ngingo y'imari ngo nta mafaranga arimo Hotino tuzabaho tudahembwa. Tumaze amezi abiri tudahembwa. Ariko niko bisanzwe ntibajya baduhembera ku gihe. Reba nawe kuva mu gitondo wunamye mu uyu muhanda uhura n'ipusi uja kuyihamba uhura n'imbwa nta gutegereza umugabo ibintu byose byari byo byose. Isuku yose muri rusange iratureba. Hembwa natwe byaratuyobeye turavugaga tuti si none akarere kabuze amafaranga bisa naho batatuzi ari ugupfa ku kuza mu muhanda gusa hari bakatubona muko nta kintu tumaze hari aba baturage bakuri isuku mu mujyi wa Musanze bakomeza bavuga ko iyo bagerageje kubaza iki kibazo kuri kapitu bashinzwe ngabasubizanye uburakari kandi abuki nabi ibintu bavuga ko bitari bikwiye kuko ngo babifata nko kudahabwa agaciro twe tubaza agapita wacu tukamubwira ngo none kuri kureba uko ibiciro bihagaze ku soko tukaba tutari no guhembwa watubarije ikibazo ako karere kagakora uko gashoboye kakajya kaduhembera kugiye wakadusubiza ngo imvuga akunda no gukoresha aratubwiraga ngo uwumva atagashaka azataye aravuga ngo uwumva atagashoboye ngo akareke ngo uwumva atagashaka akareke ngo azakoresha abantu
twagerageje kwegera kapita ukoresha aba bakozi witwa Nyirabageni Dansira ngo tumubaze ku bijyanye n'ibivugwa n'abakozi akoresha, maze ntiyashaka kuvugana n'itangazamakuru mu buryo bweruye. Cyakora mu mvugo y'ikakaye duruko yadushubije, umva atanyuzwe aseze, hari n'abandi bakabuze birwa bari kunyiruka ngo ni nkabaye mbese niwe bivuga tere ko hari icyo waratanga, hari ikibuze inyuma ujya kuyomba cye tushaka kubangaje. Njyewe ni njye wagiranye amasezerano n'akarere, ni njye ubangaje, umva atanyuzwe aje ahamenshi ari. Kubera uburyo aba baturage bakora isuku mu mujyi wa Musanze bavuga ko babangamirwa no gukora bakamara igihe badahembwa, ngo bibagiraho ingaruka zitandukanye haba kuri bo ubwabo ndetse no ku miryango yabo. Aha akaba ariho bahera basaba kuba bakwishyurwa amafaranga bakoreye kandi bakajya bahemberwa ku gihe. Ingaruka ni nyinshi, ubu turya dufashe amadeni, iyo umaze amezi abiri rero uri gufata ideni rya buri munsi kubera kudahemberwa ku gihe, n'ubundi baguhembaga nta kindi kintu gifiteho, nta nako wasaguraho ngo ugure n'utwo kurarira uwo munsi. Muri karitsiye uragenda ujya kwikopesha kawunga atinda gukopa suzanyishu ko mudahembwa. Ingaruka bizitugiraho nizi, abenshi tuba mu mazu y'amakode, ba nyiri inzu baratwirukana. Ikibazo n'imbogamizi ya kabiri, abana bacu baba bari ku ishuri tukabura amakayi, tukabura n'uburyo twabajana kwa muganga nk'iyo umwana arwaye. Ingaruka tugira ni uko none se urabona ukuntu nzi kandi ndi gutwara imyanda ngiri niba ndi isabune nayikore nahe ntukaguhemba. Tubayeho mu buzima bubi, ubu si wabona isabune si wamesa. Ikindi cya kabiri tweba twita abakanyesuku, ariko kugira witwe kanyesuku nawe utikorera isuku ni ikibazo rwose. Kivuze twavuga ni uko mwenda mwatubariza amukatubeza mwenda nk'umukuru w'akarere niba nta munyungu n'amafaranga arimo tukayimenya tugakora tuzi ngo nta mafaranga ahari. Turifuza ubuvugizi ngo leta iturwaneho rwose turarenganye. Kubera ko ibihe byahindutse nibaduhembere ku gihe mutuvuganire ni ukuri. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buvuga kuri iki kibazo. Umaze ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'aka karere bwana muri Janvier, avuga ko iki kibazo agiye kugikurikirana kuko ngo hashobora kuba hari abaye uburangare. Iki kibazo rero akimenya ariko turi gukurikirana kugira ngo bahembwe. Reka mbere nkurikirane muri finance uko bimeze, impamvu badahembwa kandi urumva n'abantu b'abanyantege nke bagomba kwitabwaho. Nta bisobanuro dufite byo kuba twatinda naho kwaba ukwezi kumwe kuba kurangira akajya no kwa kabiri badahembwa. Ubwo ni uburangare buba bwabayeho, ariko tugiye kubikurikirana bahembwa amafaranga yabo. Uretse kuba abo baturage bakora isuku mu mujyi wa Musanze bavuga ko bamara igihe kinini badahembwa, baranavuga ko n'amafaranga igihumbi bakorera ku munsi ari make bagereranyije n'akazi bakora ndetse n'uko ibiciro bihagaze ku masoko. Bagasaba ko iki kibazo nacyo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwagitekerezaho. Gaston Nirembere, BTN TV.